Icya mbere ugiye gukora, ugiye kujya kuyirimba. Irimbi ku musaraba wa kane, abagabo urahasanga, ntiwikange. Wubike umutwe aho urisanga, ukurikize amabwiriza. Think say they white. You think say they white. Uyu munsi burirara ese? Noneho ndajya ute, Mana yanjye? Ese Mana, buriya urandeba ukabona ko ubu buzima nzabushobora? Mbe ndi gutembera ndebe ko bwakwira. Umunsi rwose kurya ni inzozi, kurya ni inzozi, ni inzozi. Vamo sha Kayiru, vamo bwakeye sha. Zana ako gafuka twicara, ahubwo turebe uko n'umunsi twajya ashaka yiteye. Ajya sha, ibintu ejo wakoze ntabwo yari byiza, ntabwo byari binyuze mu mucyo. Erega man, nanjye cyagiye byarantunguye, nanjye ni nk'ubwa mbere. Ubona ko kurya aba ari ingorabahizi, wowe ugafataho ukajya no kwikora biriya bintu mwana. Aya man tu, kariya kantu ni akantu ntabwo kazongera kugaruka muri ino. Dore tujya bitugoye, itabi tugiye kuba turiretse, ntabwo tuzongera kurinywa. Hajya buriya inzoga niyo tunywa tukumva tumeze neza, ariko nyine wa muntu twisheje byari bigiye kudukoraho umuntu. Noneho turageraho uno munsi gahunda yo kwica ubwo turayiretse, wenda no kumugirira nabi tukamupowa nyine, tukaba tumuretse ibintu nk'ibyo nyine tu. Uyu munsi bwo pe ni ako gasubikiro aho ka none kararangira, ubundi tugahita dutangira natwe tugahita duhindura utuntu. Aha ahubwo reka kano gafuka tujye gushaka ukuntu twabona ibyo turataka uno munsi tu. You think say they white. Eja reba iki gitoki tuvuye kwiba, ntabwo yari sawa, ariko nyine reba iyi manyu turagiteka, turajya turahaga. Ahubwo wowe gishyire muno turebe uburyo ki twabona n'ikindi cyo kuturisha. Ntabwo turapfa kukibura, kuko n'abantu bari guca hano ni benshi cyane pe, ntabwo turababura. Nayo yaba afite 100 twarigura ubunyobwa. Ngo da, nta nubwo turabura n'agasosi. Hano menya ariho habi, ahubwo duca aha ngaha, ndi kubona ariho wenda twabona umuntu tugira. Uri kujya Hari imbere wacu. Kumara iki? Mumbabarire. Wowe nande mugiye kumara iki? Iyi si yabayishaza amaniga, urumva? Mumbabarire, ntabwo nshaka kuvuga nabi. Mbega tugiye muri make, ikintu tugushakira ni iki? Shyira ibyo ufite byose hano. Genyi musigaye munywa henshi kuri aya manywa, hari no gucya gucya. Noneho urandebye mbona ndi kugenda mw'uyu muhanda ndi gusiga. Reka sha, izo kabiri zanyu muzazi bana yo, ndabakunda. Dufata ibintu nka burage, dufata ibintu nka burage mwa. Mbese ibintu biri sérieux wenda kureba. Think say they white. Apostle will hear of this. Mumu man. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah! Igitera. Sinzi nta kibifite, ariko se abatindi ntabwo batana n'imfunguzo nabo ndagasa. Agafone gifite ngo tugire. Nta phone afite. Tayari. Ako kantu karahenda, asanga nacyo cyagacomoye. Ntabindira. Funguye njye nabimaze. Apisha, ntugate ibintu bino babicisha inzara, nanjye nzaba umukire. Ahubwo twigendere iyi mbwa, iyi mbwa. What? You think say they wise? What? You think say they wise? What? You think say they wise? Tugenda neza, tugenda, uraza kumera neza, ibyawe urabyo biramenyekana. None se boss, ahantu ndi ko ndi kubona ari aho mva hageze? Reka twari tuziranye nuko twahoraga ntituvugane. None se ubundi byagenze ute? We nawe uzi ukuntu byagenze, mba ndi kwigendera mu nzira ku manywa y'ihangu, hari no kubona sha, mbona ibisore bibiri, kimwe ni kimwe cy'inzobe nibyo nibuka, n'ikindi cy'urukara, sinzi inshido byanshiduye. None se nta na kimwe uri kumenyamo? Sha, nta na kimwe namenya, kuko kereka wenda nongeye nkabibona, ariko cyampaye jido shumi uvuga ati pe iyo wahageze ntabwo wabimenye. Nabonye igisore nanjye cy'ibipantaro kiri kurenga, ntacyo ntabwo nabashije kubimenya. Nanjye nari ndi kwigendera rero, nabuze amafaranga. Wabuze amafaranga? Eh, narayabuze. None se wayaburiye? Se boss, niwe wakambajije utyo? Ntabwo uzi ubukene buri hano hanze? Amafaranga yarabuze. Ushaka amafaranga? Njyewe ndayashaka amafaranga. None se ikintu icyo cyose wagikora kugira ubone amafaranga? Nyishoboye ngewe, icyo ari cyo cyose nagikora. Okay, nimba wabikora noneho ni byiza, dore ibyo ugiye gukora. Wambwira noneho. Icya mbere ugiye gukora, ugiye kujya ku irimbi. Irimbi ku musaraba wa kane, abagabo urahasanga, ntiwikange, wubike umutwe aho urisanga, ukurikize amabwiriza. Agasaa 11 k'ijoro naciye ku irimbi, mbamuye ikaro. You think say they wise? You think say they wise?